mbere bavuga ngo nibikuri ngo dore gikurikira hise ariko ngiyewe kubera ko iyo nariye nambaye style zanje ibyo bavuga byose nake none ntakarusho mfite sheri yo yarata umpa uzasha nirobe yanje na uzashaka iboga yanje nuzayikoraho nuzamukoreho Ya nizere ko umeze neza utameze neza nawe wirihangane muri kigiye niko bimera ibibazo ni byinshi ariko nijuru hari ibisubizo ya twongeye kugaruka imbere yanyu tubashimira ko mutuba hafi njyewe Olivier na Shiri wanjye mutima wanjye Nyaminga turabakunda kandi turabizi namwe muradukunda ni muhema no kubitugaragariza Imana ibahe umugisha nkuko bisanzwe kitugaruye hano no kuganira ku byerekeranye n'urukundo rwacu njyewe ni Nyaminga Nyaminga ese nibyo cyangwa nakari iyo basanga ari abantu buriya birwa babyibazaho ngo si bari abantu ngo tuba tubona ngo ntago bangu bangana ngo ntago basa ese yenda ntago navuga ngo wirunaka cyangwa se uriya ariko turabizi ko ni ibintu bisanzwe hano hanze niyo abantu babareshya bareshya neza ntago abura ko abantu baza ngo bavuge ngo ibintu ntago bijyanye niwe wabuye gutera intambwe nziza nihabura ababa bashaka kuzisubiza inyuma ariko dushimiye mwebwe mudushyigikiye mudahwema no kubitugaragariza umunsi ku munsi gusa ufite amatsiko ndabizi yo kumenya ese nibyo kuko bari abantu barakundana cyangwa ni sinabyita nguke ni filime bakina filime ntago ari gutya bazikina sibyo filime hari ukuntu bazikina ariko njyewe ku ruhande rwanjye ndamutse mvuze ngo turakundana kubera ko ndi kumwe na Shira shobo oya babihakane kazi munyikundira rata yigosha yigosha shomba numva ari wowe wanjye bareke noneho turikundanira twebwe nimukabyibazeho nago mbivuze ushobora gutekereza yuko yenda ari ukubera yuko andi imbere ugatekereza uti yenda tutari kumwe sinabisubiramo ariko noneho mbivugiye imbere yiwe mbivugira n'imbere y'amaso y'isi yose se ubwo wa mukobwa we nimba ari umukobwa yenda watekerezaga yuko dushobora kuzahura nkamubaza ngo isite witwa nde ninkubaza ngo witwa nde nzakubaza ngo witwa nde ngo tuzategure umushinga uyu niwe tuwukorane ntabwo nzakubaza ngo witwa nde oya rata umva uzasha nirobe yanjye na uzashaka iboga yanjye nuzayikoraho nuzamukoreho oya shiri na warabizi ko wa mukobwa we twihuse na guce mu ijambo twihuse urukundo rwacu ni nyarwo hari abantu benshi bari kwibaza se ura muhungu mwiza w'inzobe w'umupogari ngo terura afite igitozo cy'umwimerere nta rutera ajya terura kandi mba nanamugaburiye sambaye neza mba nazimuhaye mbona muha n'amagi umugabo arega byibuha yariye wamufashe neza anagira icyakora yariye ameze neza uwa kagatuza nimbije ngo na ritere ngo yirirwa hari abantu birirwa baterura ritere ngo ibituza bize wapi cyakoze aba yari ya magi za mayonnaise ziba zihari za ketchup amafiriti nubwo bavuga ngo amafiriti ngo atera imivuduko we aho mpa n'indimu ziba zihari mba namuhaye indimu mba namukora ka salade kagabanya ya mavuta agakomeza niyo mpamvu ubona itoto inzobe Shiri nangira ata urakoze. Gere impamvu ndi gikara. Ya Shiri umva mu bwire. Nicyo yankundiye. Nago shaka kwitukuza njyewe. Nago mbishaka. Reka ne kuguca mu ijambo bari abakobwa bitukuje ntago na hano twahurira sibyo. Ariko ntakubeshye urakoze kuntaka imbere y'abantu. Nange nzakomeza kugutaka imbere y'abandi.
ndetse Enaguza ntakiri nyuma y'irido Oya Nzakomeza kugutaka imbere y'abantu Oya ntuzana inyuma y'abantu aho butwebwe tuzajya dukora ibintu bituma bagira amatsiko Yego Ntuzana ke ngo babwire uzaba eyo nabo bazajya gutaka iwa kwefe tuzajya gukora ibyo ushira ko kano nazemo rero tuzajya tuvuga ibyacu Okay gusa kicyo nzi cyo nuko nabo baba bibona ese no rugero umuntu ubugiye gukunda bwa mbere mu gihura urabanza ukamwipima ukareba ko mureshya ese umuntu wa mugiye guhura bwa mbere ko hari nabahura ari ubwa mbere bahuye bo baramaze gukundana hari ahantu bibashiri ugasanga abantu bamenyaniye ku mbuga nkoranyambaga barakundanye usibye kubona amafoto gusa umuntu ntaramubona face to face ntago uba wari wakomfirima neza ko umuntu ari we mu chatting ese ko mukundana urukundo rukabaho hanyuma njyewe twakundanye tuziranye tubonana tumenyeranye umwazi ubuzima bw'undi kandi ibintu bimeze neza hari kintu ushaka kukwibutsa ushaka kubwira abakunzi twebwe abantu nkunda perezida wa Repubulika cyane ndamukunda ariko wazama nkamukora no muntu ki wenda nkahitana nipfira umva buriya mbonye Kagame nkamukora mu ntoki byonyine nkahitana nipfira kuzamukora mu ntoki mu mwana nzabyara nzamwita cyomoro ya Jordan kubera ko nakunze perezida mburaho nanyura umva nabuze ahantu nanyura kugera iki umva taranca mu ijambo ikintu namukundi niko mbere abantu babana n'ubumuga ngo natwe bagufi ngo dusigaye tubana n'ubumuga niko basigaye batwita mbere batwitaga ngo amazina ntazi bagenda bavuga wanyura ku muntu akakureba ukibaze mfite amaso mfite amaguru mfite ndagenda na waragenda ukabona batwibajijeho cyane ariko nyakubahwa perezida wa Repubulika imfura y'u Rwanda umubyeyi mwiza yaravuze ngo abantu bagufiya avuga izina ngo naba abana n'ubumuga bugufi mbere bavuga ngo nibikuri ngo dore gikurikira hise ariko njyewe kubera ko iyo nariye nambaye sitire zanjye ibyo wavuga byose nacyo none n'akarusho mfite sheri mfite na sheri nacyo bikimbwiye nanjye basi wumve ngo naragusezeranyije ngo buri kintu basi nzabafitiye ubushobozi nzakigwa mu bushobozi dufite ako ushobozi bwo kuguhuzana nyakubahwa ubwo ntabwo mufite n'abankubeshye sibyo ujya ahubwo ariko jyewe nzakujyana yahubwo nanjye basi nzamushaka ngiye kumubwira ati ndagukunda muzee nzamushaka oya nta muntu ubutifuza guhura nawe sibyo nta muntu n'umwe ubutifuza guhura nawe nuko biba bigoye ariko bitewe n'ukuntu atuba hafi buri munsi n'ejo bundi kwanyuze nyabugogo tugira umwaka ushaka dusangara hatambutse nibura yenda ushobora kuba utari kumukora mu ntoki ariko wari kumubona yaciye agenda pepera abantu hahandi gutya yari kugenda n'amaguru yavuye mu modoka serie agenda n'amaguru naho njye natinze kubibona nabibonye nimugoroba ahubwo nanubwo ndi hano nandi kumanuka ndi gutaha nibwo nabibonye nanagize hano sinabikwereka ariko nanjye basi kubyizi nuvuze reka mushimire ko abantu babana yahinduye yaduhinduriye amazina nago navuga ngo yabahinduriye amazina kuko wowe nanjye ntatandukanye ririmo yaduhinduriye amazina ashyiraho irindi zina ridasebetse ku kuntu tumeze sibyo twese turi mu myigo nababana n'ubumuga bwo kutabona ngo ibirema ngo nababana n'ubumuga kubera ko njyewe nafashe icyanjye rero ndumva neza none ndashaka gushishikariza hari abandi bari gutera ku manteri ngo se bari abantu ko bakundana azabyara cyangwa ntazabyara cyangwa njyewe ndashaka kubamara amatsiko hari n'umuntu wanyandikiye ku ruhande arambwira ngo rero wabonye sheri ngo uzabanze ujye kwa muganga ngo kwipimisha ngo urebe nimba ubyara cyangwa utabyara ndashaka kumara amatsiko ubu ndumva ari kudukurikirana kuko dukurikirana buri munsi ndashaka kumara amatsiko umuntu mugufiya arabyara cyane ni kimwe umuntu mugufiya atabyaye ni kimwe n'umuntu muremure ashobora kutabyara kuko hari abantu barebare babuze urubyaro si uko babuze urubyaro rw'uko Imana ibanga cyangwa itabakunda Imana irabakunda ariko burahari impamvu
rero natwe bagufi ya impamvu twebwe bagufi ya tutarabyara muntu avuga mbanze mbamara n'amatsiko mbanze mbibabwire cyane iyi televiziyo muzayikurikirana cyane kuko izabahugura cyane ku byo mwibaza ku bantu bagufi ya ku bantu bagize muza izabahugura cyane cyo nshaka kubabwira rero umuntu mugufi ya impamvu atabyara benshi cyane cyane tureshya gutya ngiyewe sheri yarankunze murabizi ko nigeze gupfusha ubukwe ariko nabupfushije ngeze mu rukiko rwose ngiyewe rero nubwo napfushije ubukwe yarafite urundi rugo ariko kubera imana senga mu gitondo na nimugoroba imana irashombosha imereza shushumwa imereza umushere hano cyane rero mwebwe muri kwibaza ngo azabyara se cyane azabyara mwibitindaho njewe mfite isezerano ryo kubyara nzabyara ryaba bangahe ariko twebwe dufite gahunda y'abana bakeya tuzabyara ninabura n'urubyaro asaba ni ibintu bisanzwe impamvu n'abantu bagufiya muvuga ngo ntago babyara ntago babatereta ntago bababaza amazina kuko mwebwe barebare mugira ikintu cyo kumva ngo sinagendana n'umuntu mugufi nitugendana baraduseka niyo mugiye kututereta haraba bacinege na shereba bamwe batangiye kumucinege ariko kubera ko ibanga turize ntago ari kubyitaho sibyo niweho wanjye sibyo ntago turi kubyitaho impamvu rero abantu batabyara ntago baba bagufi batabyara abenshi mu butanga batarubatse batarubatse ingo nuko nta basore babasha gutera intambwe ngo bajye kubabaza amazina ariko nabo ni abantu nk'ababaza amazina nuko mutareshye se wowe abantu bose muhura urabasumba cyangwa murareshye ni umuntu usanzwe wowe uri muremure yego ndi kubyumvana nabibona uri muremure ariko reba wa wundi mwiganaga wakinaga basket ko yagusumbaga uyarera ha ikimana nyine abantu bose ntago tureshye ntago tureshye nibyo ndi kubabwira niyo mpamvu rero twebwe nukuri dufite urubyaro kandi n'umwana wacu muzamubona nina twita muzabibona rwose bamara amatsiko nimukirirwa mwibaza ku bantu bagufiya twebwe impamvu imana impamvu yaremye abantu bagufiya irema barebari iyo iza kuba iza kubarigana tubakomprime dufite gahunda yo guterana inda sibyo siko babyita se mu kinyarwanda dufite gahunda guterana inda ariko nabyo ndabivuze none suyiza nakakanya yagaro uzayinera ni ngenzi ayo gutera atagira amatsiko yo kwihuta ariko nesi ko ugomba kugenda guterana inda ngomba kugutera inda ngewe sibyo subyemera ndabyemera naringizwe ngo noneho nawe ukurikiye iyi televiziyo sibyo nawe shaka ubona uzakubera aho utari sibyo shaka uza siga inyuma uvuga uti nsize umuntu apana wa muntu uzavuga uti se ko ngiye nawe nagiye ese ko byagenze gutya wowe ntari wita bigenze gutya shaka umuntu wizeye muhuza njye wange naramubonye sibyo ni nange naramubonye bye guterisha shaka uwo muhuza abu wawe nawe uzamutera inda nanjye icyo ngiye gukora agiye gutera ukuntu natera uwanjye inda noneho ikindi turishimye Imana ibahe umugisha naho ikiganiro nakagaruka cao shirikira gutya bye bye